Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku nshingano z'umugore mu rugo n'inshingano z'umugabo mu rugo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Inshingano ni kimwe mu bibazo biteye inkeke cyane kandi bikwiye no guhabwa intebe kurusha ibindi, by'umwihariko hagati y'abashakanye mu idini ya Islam, kubera ko izi nshingano arizo ntandaro kandi akaba ari narwo rutindo abantu bazanyuraho binjira mu ijoro rya Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko utaratanze ukuri kwa bagenzi we, uyu nguyu nawe ntakwiye gusaba ukuri kwe, kandi no mu gutanga ukuri n'itegeko mu mategeko y'Imana buri wese agomba kubahiriza. By'umwihariko ku bashakanye bo biba ari akarusho, kubera ko bagiye kubaka umuryango wa Kisilamu n'umuryango uzabungabunga isi kandi ukarinda isi. Aha kubijyanye n'ukuri n'inshingano, icyambere twahera ku nshingano z'umugabo mu rugo, kubera ko ari we usabwa inshingano mbere y'abandi bose. Bityo mu nshingano ze twihuse kandi tunavunaguye cyane, iya mbere niyo gutoranya neza umugore agiye gushaka uzamubera umubyeyi w'abana kandi akamubera n'umuryango, akanamwongera mu buzima bwe. Afite inshingano zo kumutoranya yirinze amarangamutima cyangwa se gushingira ku bidafite agaciro, bityo akubakira ku bikomeye kurusha ibindi nk'idini ari nayo ikomeye kurusha ibindi, hanyuma ibindi byose bikaza ari bishyigikira idini. Naho gushingira ku bwiza cyangwa imitungo cyangwa imiryango n'ibindi akirengagiza idini, ibyo ngibyo ni ugutesha agaciro urugo rwe no kurusenya mbere y'uko arwubaka. Hanyuma mu zindi nshingano asabwa kumuha inkwano. Ibyo ngibyo ni mu nshingano asabwa n'amategeko asabwa kubahiriza mu rugo rwe. Mu bindi asabwa kubahiriza mu kuri gukomeye kurusha ibindi, gukubiye mu bintu bitatu kurusha ibindi mu rugo, hanyuma hakiyongeraho n'icyakane gikomeye nacyo kurusha ibindi cyangwa se cyegereye ibyo ngibyo, kubera ko nacyo kiri mu nshingano z'abashakanye. Icyambere ni ukumubonera ubuturo bwiza buringaniye butisumbukuruje cyangwa se ngo busuzugurike, bityo bukaba buringaniye n'ubuzima bwabo cyangwa se n'ubushobozi bafite mu buzima bwabo bwa buri munsi. Icya kabiri ni ukumwambika n'imyambaro nayo igendera kuri icyo kigereranyo twavuze hejuru, ari cyo cyo kutisumbukuruza cyangwa se gusuzugurika cyangwa se kwisuzuguza, bityo bikaba ari ibiringaniye bitarimo n'ubwibone, nibyo asabwa gukora. Hanyuma ikindi cya gatatu, nyuma akamubonera ubuturo, akamubonera ibyo kurya biringaniye kandi bingana nawe, bityo ibiribwa, imyambaro n'ubuturo ni iby'ingenzi bisabwa mu bijyanye n'ibyitwa nafaka cyangwa se icyo umuntu agomba gusohora kugira ngo kitunge urugo rwe. Hanyuma nanone mu kundi kuri harimo ukuri k'uburiri. Umugabo asabwa kugutanga, umugabo asabwa kugutanga. Ni naho bikomoka muri aya y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aho Nyagasani avuga ngo walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo nabo bagore nabo bajye bahabwa nk'ibyo basabwa gutanga kandi ku neza. No muri ibyo ngibyo mu bikomeye kurusha ibindi harimo ukuri k'uburiri, ariko noneho bamwe mu bamenyi bakaba bagaragaza ko atari ugutanzwe buri munsi na buri uko gusabwe nk'uko tuza kubigaragaza ku mugabo, ariko kugomba kuboneka kandi kukaboneka mu buryo bwiza kandi ku neza, nta kunanizanya kubayemo, nta no kugorana kandi nta no gusaba umuntu ibyo adafite ku mpande zombi. No mu bindi umugabo asabwa nk'inshingano ze mu rugo rwe ni ukubaha umugore we no kumurema umutima no kumwubahisha no kubaha umuryango we n'ibindi bituma urugo rwabo rukomeza kugira umutekano n'amahoro kandi rugasugera rugasagamba. Hanyuma mu nshingano z'umugore abusabwa kuzuza mu rugo rw'umugabo we, iya mbere Uwisilamu bwategetse ni ata'a, ni ukumvira mu byiza. Kumvira mu byiza ni itegeko ku mugore ko agomba kumvira umugabo mu rugo rwe, kandi kiranazira kikaziriza ko umugore asuzugura umugabo cyangwa se agacukubiri n'amabwiriza ye, kuko ibyo ngibyo ari ugukomanga imiryango y'umuriro. Mu zindi nshingano iza kabiri ni ukwita ku rubyaro rwe. Kwita ku rubyaro rw'umugabo ni inshingano z'umugore, bityo asabwa n'idini ko agomba kubitaho kandi akanarera urwo rubyaro neza. N'uburere bwiza bwa mbere ni uburere bushingiye ku idini. Hanyuma kumenya ubuzima bwabo no kwita gukomeza imitima yabo n'ibindi mu bikenewe, ibyo ngibyo ni inshingano z'umugore mu rugo rwe. Mu zindi nshingano umugore asabwa no kwita ku rugo. Kwita ku rugo ni inshingano z'umugore. Uwisilamu bwagize nazo ihame ko umugore agomba kuzitaho, bityo ntibikwiye ko umugore asohoka mu rugo rwe ngo avemo agende, yaba agiye gushaka akazi cyangwa se amafunguro n'ibindi bitandukanye. Ibyo ngibyo iyo abikoze
umugabo atabimwemereye cyangwa se mu kubikora kwe hakagira ibyangirika mu rugo rwe, icyo gihe abakoze icyaha cy'umuziro kandi azahanirwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama iravuga iti wal mar'atu ra'iyatun fi bayti ba'liha, ati n'umugore nawe ni umushumba mu rugo rw'umugabo we, wa hiya mas'ulatun anhu, kandi nawe azabazwa izo yaragijwe mu rugo rw'umugabo we. Ni ukuvuga ngo ibiri mu rugo rw'umugabo we abasabwa kubiragira neza no kubyitaho no gucunga ubusugire bwabyo. Mu bindi asabwa nk'itegeko, asabwa kurinda icyubahiro cy'umugabo, asabwa kurinda icyubahiro cy'umugabo. N'icyubahiro cya mbere gikomeye kurusha ibindi ni icyubahiro cy'ubwambure, n'ibindi bigendanye n'imibonano byose ni ukuri k'umugabo. Umugore w'umugabo ntiyemere koroshya ijwi rye ku wundi mugabo, cyangwa se kumuha ikimenyetso cy'uko yaba amufitiye urukundo cyangwa se ubworohe, cyangwa se ngo abe yagira n'ikindi kimenyetso atanga ahandi cy'uko ashobora kuba yoroshye ku buryo ahandi naho hashobora kugira ukuri runaka kumubonaho. Ibyo ngibyo bibaye aba ari icyaha gikomeye akoze. N'ibyo ngibyo nibyo Uislamu bwabujije, bubuza kwegera ubusambanyi. Ntibwabujije ubusambanyi kubera ko no kwegera ubusambanyi nabyo ari icyaha mu byaha ndengakamere, ariko noneho umugore w'umugabo byo biba ari ikirenze icyaha ndengakamere, kabone nubwo yaba yitwaje izindi mpamvu zidahwitse nko kwibeshya ko amukunda kubera Imana n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ngo arimo gushaka kwereka shaytani n'ibyo bimenyetso bibi. Ibyo byose agomba kubyirinda kuko aba atatiriye igihango cy'urugo. Naho ibyo bigeze ku bijyanye n'igikorwa mpuzabitsina, ibyo byo biba bibaye indengakamere, kiba kinabaye n'icyaha kibi cyane kirenze ukwemera, kubera ko no mu bihano byacu Uislamu bwagennye ari ibihano bitakaza cyangwa se bikuraho ubuzima kuri wa wundi wakoze icyo cyaha. Bityo kirazira kikaziriza ko icyo cyaha kibaho. No ku mugore ahangaha birashimangirwa cyane, kubera ko ari ryo shingiro ry'urugo rwabo, niryo shingiro ry'urugo. Iyo umugabo Uislamu muhaye intambwe yo gutera ajya gushaka umugore, abazirijwe umugore kuba hari undi muntu yakerekana n'icyizere cy'uko ashobora kugira icyo ageraho, kubera ko Uislamu nk'uko bwemereye umugabo kuba yashaka abagore barenze umwe, ni nako bwazirije umugore kuba yashakwa n'abagabo barenze umwe. Bityo iyo yageze mu nshingano z'umugabo, imiryango yose igendanye n'icyo gikorwa n'uwo muryango yose iba yifunze kuzageza igihe asohokeye mu nshingano ze. Hanyuma mu kundi kuri gukomeye kurusha ibindi nanone agomba kwitaho, ni ukuri kw'imitungo y'umugabo, no kuyibungabunga no kuyibika no kuyitaho no kuyisigasira no kuyirinda, no kutagira icyo ayikoresha atabanje kumenyesha nyirayo cyangwa se kumusaba uburenganzira. Si ukumenyesha ahubwo ni ugusaba uburenganzira. Bityo niyo hadith twasomye nicyo igaragaza cyane ko iyo mitungo umugore asabwa kuyirinda no kuyicunga neza no kuyibungabunga. Mu kundi kuri umugore asabwa mu rugo rw'umugabo we ni ukutinjiza mu rugo abo umugabo adashaka, no kwirinda kubangamira abo umugabo ashaka mu rugo rwe nk'umuryango we n'abandi. Kirazira kikaziriza ni haramu izira kandi ndengakamere umugore kuba yabangamira uwo umugabo ashaka mu rugo rwe, cyangwa se akaba yabangamira umuryango w'umugabo n'ibindi nk'ibyo ngibyo n'inshuti ze. Ibyo ni haramu muri Islam. Mu bindi asabwa ni ukwita ku mugabo. Umugore asabwa kwita ku mugabo, haba harimo kumutekera, kwita ku isuku ye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo ni ukuri Uislamu nabwo bwemereye cyangwa se bwahaye umugore ko agomba kwita ku mugabo we. Hanyuma ikindi nanone agomba kwita nk'uko twabivuze no muri rusange kuri bya bindi byose bizana umutima mwiza n'ubuzima bwiza hagati y'abashakanye, kandi bigasigasira bikanubaka urugo kugira ngo rukomeze kuba urugo rwiza ruvamo amatunda meza yubaka isi kandi akubaka n'idini. Wallahu a'lam.